simbanje kubashimira kuzuba Perot Rwanda aho mwere mu chester twese cyose ngomeza kuyifuriza amahoro n'imigisha mu byo mukora byose ngira ngo bamaze kumenyera kari yacu na nyu Perot Rwanda ikindi bageza amakuru menshi aba agiye atandukanye amakuru tubagezeho na amakuru abayibanda ku myidagaduro imikino ndetse n'amakuru yose abagenda caracara hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yarwo amakuru tubagezaho kandi ngira ngo murabizi ko twibanda cyane kuri showbiz ya hano mu gihugu cy'u Rwanda tutabatindiye rero icyo usabwa kugira ngo ugikomeze kwa natwe no kanda subscribe like na share ubundi ukagikomeza kubana natwe gatanu kuri gatanu amakuru cyo kugezaho na amakuru atugezeho none avuga kwitwa Habimana Husseun ashobora kutongerwa amasezerano dore ko amasezerano yarangiye ndetse bikaba bigenda bivugwa ko ashobora kuba rwose atazongerwa amasezerano ndetse hari n'impamvu zifatika zagiye zishyirwa ahagaragara kuri uyu mugabo mu minsi yashize wari watawe muri yombi azira gusambanya umwana w'umukobwa witabiriye irushanwa rya Miss Rwanda ariko bikaza kurangira arekuwe kandi ibyo byose byabaye imbere yaho gatoya yuko akoranye ubukwe n'umwe mu bakobwa nanone bari baritabiriye irushanwa rya Miss Rwanda ngira ngo murabyumva rero ko uyu Habimana Husseun umwe mu bayobozi bari bakomeye cyane ndetse uyu mwanya wo kuba umuyobozi wa technique muri FERWAFA ukaba ari umwanya ukomeye cyane nkuko turi buze kwigarukaho muri iyi nkuru bikaba byaje kurangira rero atazasinyirwa cyangwa atazongerwa amasezerano nkuko amasezerano ye yaramaze kurangira yasinye reka tubagezeho aya makuru yose uko yakabaye kwa gatandatu nyakanga 2018 nibwo FERWAFA yatangaje ko Habimana Husseun yagizwe umuyobozi mushya wa technique mu gihe cy'imyaka ibirasimbuye umuhorandi Hendrik Peter weguye mu mwaka 2016 Habimana ni yarazwi cyane mu mupira w'amaguru hano imbere mu gihugu ariko yabaye umunyarwanda wa mbere wafashe uyu mwanya mu myaka irenga umunani ufitwe n'abanyamahanga aho yatsinze abarimo Mbabazi Ale Muhire Hassani Seninga Inosa Rukundo Eugene Nuwambaza Jean Marie Vianney kuri wa gatandatu Radio 10 yatangaje ko Habimana Husseun yamaze gushyikirizwa ibaruwa imumenyesha ko atazongererwa amasezerano kuri uwo mwanya wo kuba umuyobozi wa technique muri FERWAFA umuyivugizi w'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Boni Mugabe yavuze ko Habimana Husseun yakorewe isuzuma ry'ibikorwa yakoze mu myaka ibiri ndetse ubuyobozi buri kubikoraho mu gihe amasezerano ye azarangira muri uku kwezi kwa nyakanga uyu mwanya uyu mugabo yahawe urakomeye kuko umuyobozi wa technique muri FERWAFA ugira uruhare mu gushyiraho icyerekezo cya ruhago akaba n'uwa mbere mu kureba ko gishyirwa mu bikorwa atanga umurongo unoze bivugwa ko kandi mu myaka ibiri Habimana Husseun yamaze kuri uyu mwanya umusaruro we utigeze wishimirwa ndetse n'imyitwarire ye hanze y'akazi ikaba itaranyuze abakoresha be ahubwo ikambika isura mbi iki kigo aricyo FERWAFA Habimana Husseun ni umunyarwanda ufite impamyabushobozi ya kaminuza mu buyobozi yakuye muri kaminuza yigenga y'Uruseri mu Bubiligi yakiniye ikipe y'abato ya APRFC hagati y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na karindwi n'ibihumbi bibiri yakiniye kandi Kiyovu Sport umwaka umwe mu mwaka w'imikino wa 2023-2024 ajya Burayi mu Bubiligi aho yaciye mu makipe y'abato ya Anderlecht kugeza mu mwaka 2008 ubwo yajyaga mu ikipe ya Kibum no muri RFC kugeza mu mwaka 2013 yatoje ikipe ya Canada y'abagore mu batarengeje imyaka 17 anatoza amakipe y'abagore y'abakiri bato muri icyo gihugu n'akazi yamazemo imyaka irenga 5 ngira ngo murabyumva neza kuyu Habimana Husseun afite experience cyangwa experience y'imyaka myinshi mu bijyanye n'umupira w'amaguru ndetse iyi twahereye yagiye agira ubwo yari umuyobozi wa technique muri FERWAFA itaraje gushimisha abayobozi be bikaba bitumye rwose atongerwa amasezerano ibi kandi nibazo rwose biza bisanga ibindi nkuko twabibabwiye haraguru nyuma yuko yaje gufunga agafungurwa bikekwa ko yabarasambanyije umukobwa uwo muri Miss Rwanda wari wamarije Miss Rwanda ariko biza kurangira afunguwe ndetse umukunzi we bari baramaze gukorana ubukwe mbere yaho gato ya mbere yuko ibyo byose biba ibi byose
murumva ko ari basubiza bisanga ibindi kuri uyu mugabo Habimana Husseun ubu ngubu rwose byamaze gutangazwa ko atazongererwa amasezerano bishingiye ku baruwa yahawe imuteguza ko amasezerano ye agiye kurangira ngira ngo muramenyereye ko amakuru yacu ari akagaruka tujye kugaruka mu katwagezaho andi makuru menshi aba agiye atandukanye abagenda vugwa hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no ku isi muri rusange ariko twibanda cyane muri show busy ndetse n'andi makuru yose aba agiye atandukanye n'uto yarenze ingohe kuko tujya tuyakugezaho gatanu kuri gatanu nk'uko mwimenyereye komeza ukurikirane Pilot Rwanda komeza natwe gatanu kuri gatanu brace up.